Hey, with that, let me get away. Ubundi kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe sha ni ingenzi pe cyane rwose. Ni ingenzi pe. Nkuko twita ku mubiri wacu w'inyuma tukawitaho, ukabona umuntu akora ka siporo, akajya ibintu byiza, ibihutera imbaraga umubiri, ibihurinda indwara cyane, ibihubaka. Ibyo byose rero bigatuma uwitaho, bigatuma uramera neza cyane. Ukabita amavuta ukavuga uti ngewe ntabwo ndanise kara amavuta. Oya, ariya rwose atanzanisha ibintu by'ibiheri mu maheri. Ndashaka amavuta atuma uruhu rwanjye rumera neza, runyerera cyane. Ugasaba umuntu amakora ibishoboka byose ngo umubiri we uruhu inyuma kunagaragara nyine abakeye ameze neza, ariko byabira abashobora gushaka guca inyuma ngo use neza, ariko mu mutwe ubuzima bwo mu mutwe utabuha agaciro cyane. Rero nkuko twita ku mubiri wacu w'inyuma, noneho n'ubuzima bwo mu mutwe nabwo dukwiye kubwitaho cyane, tukabuha agaciro. Ariko ushaka kubaza uti se nawe witaho gute? Dore rero uburyo twabwo ikintu cyabera ukwiye gukora ni imyitozo ngororamubiri. Gukora siporo rwose, gukora kwa siporo gucya ukabira ibyuya uga imyandika kuvamo, buriya ni ikimenyetso cy'uko rwose siporo irimo kukugirira akamaro, umubiri wawe urimo urakora neza, uratranspira rwose bigasa neza cyane. Ariko buriya ntabwo ari hariya gusa honyine, no mu bwonko bwawe, ubu buzima bwo mu mutwe wawe uri kugenda neza. Uzasanga cyane cyane nk'abantu bakora akazi k'imvune akora siporo akaruhuka no mu mutwe, akavuga ati rwose ngiye siporo akakaraba akasa neza, ati nakoze siporo ndasinzira neza. Yego, buriya abahanga banavuga ko siporo ifasha umuntu gutekereza neza. Ndi urumva ko ibintu byiza ikindi kintu gikomeye buriya amafunguro y'ubwonko ni ibiganiro, ibiganiro kuganira ukaganira kandi ku ngingo zose zose. Nimba warubabaye ukagira umuntu ushaka ukamugura buriya njyewe buriya muntu rwose ibi yagize gutya arampemukira, ndavuga ati si ubu koko nanjye ziko ntajya yampemukiye mwapfuye iki se? Urumva ugasanga aragenda agaragaza yuko akanamenya yuko atari wenyine wahemukiye. Iyo biganiro birakuruhura ukumva ko wowe ubyikuramo bikagusohokamo ukanyurwa none kandi natwe umuntu atuganiriza tujye tumuha umwanya tumwumve, tumutege amatwi wivuga ngo yituma asa nk'avuga ngo yengo yagiye kwimena inda ngo bwase nawe wabonye ubwi ngo mbwire ngo ihangane ngo bizarangira, ariko si ibyo wabyikuyemo ngo byivanemo ngo bwase nabonye wagize ibyago, ugasanga ari ibyo bintu bitangiye kugenda bituma atinya kongera kuvuga cyane, kandi yatavuze biteza ikibazo none mu buzima bwe bwo mu mutwe. Rero tuganire rwose n'inshuti n'abavandimwe, wigire abantu wizeye kandi umuntu nagusanga ngo akuganirire ikibazo afite nawe mutega amatwi kureba filimi koko y'amasaha atatu ikarangira, ubwo ko ugufata iminota itanu ngo utege amatwi umuvandimwe aho kugira ngo ejo azajyaho nafate imyanzuro imwe n'imwe mibi yo kuba yanakiyahura, wahaye umuganirije ukamutega amatwi ukamwumva cyane. Bitwaye iki? Iki ni ikintu gikomeye buriya, gikomeye gufata umwanya wacu tukaruhuka, ukaruhuka umwanya uhagije ugasinzira neza, nabyo nibyo kwita ngo njye ngo ndituto ngo ngesha ngo mbize ukuri ngo ndawazi ndakora ngo nge ndakora ngo kandi narabimenyereye ngo narabimenyereye pe nta muntu umenyereye ikintu kitari cyiza mu by'ukuri, ikintu kikwica mu mutwe ntago ari cyiza. Nta n'uzuba umuntu ngo ahango yango yarweza ngo za stroke ngo ikubisa hasi ngo ngiye ngo tubone ngo pa ngo ahituye hasi ngo ahita ava muri buno buzima. Ugasa ndenge ibyo wifuza koko abakeneye kuba yaruhuka, uzare nk'iyo umuntu abyutse ko nabasa neza sha mu maso akeye yumva yaruhutse. Rero kuri uwo muntu abakeye shabura no mu bwonko bwe mu mutwe abakeneye gucya, uzare nk'abana bato bakuntu baryama cyane agahuka bakanyerera umuntu akaruhuka muri we aseka muri we yishimye cyane cyane, kandi dukuru ko dushoboye duhore duseka nubwo wagira ibibazo ariko ucishe museke, useke rimwe na rimwe ibibazo biraza bikagenda. Wewe n'umuntu aseka ngo ngo mujye museka muri aha ngo mama ufite ibyo museka ngo aseka ashanga abakire ngo badafite ibibazo, oya ibibazo se ko twese turi mu isi, twese turi ku isi ibibazo biraza ariko bikagenda cyane. Nubirakaye ntabwo bizahinduka ibisubizo, dukwe tugaseka bigasa neza cyane, si ibintu byiza rwose. Ariko se wasa kuri wenyine, oya wafata se ikintu runaka ikintu kimwe wakora uri umwe. Rero dukwiye twese gufashanya tugashishikarizanya kwita ku buzima bwacu bwo mu mutwe, kandi wabona umuntu wigunze cyane wihebye ukamuganiriza cyane ukamwigira ukamubwira ati wabona umuntu watashyizemo kumwibyabwenge ukamubwira ukamubwira ati sigaho nyamuneka, ibintu ntabwo ari byo, ntabwo ari byiza, bigatuma twese muri rusange tugira bwacu bwo mu mutwe bumeze neza, duce ku mubiri ariko n'ubuza bwo mu mutwe bwacu bumeze neza, si ibintu byiza cyane. Hamagara rimwe kane kugira ngo bagufashe, ariko ku kigo nderabuzima bagufasha, ku bitaro bikwegereye bagufasha, byose bikagenda neza cyane. Ntiturebere ngo duceceke ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe cyane rwose, ni ibintu byiza pe bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka rwose.